abaturage ahagana ku isa cyenda z'amanywa nibwo ibi byabaye bibera mu karere ka Gasabo umurenge wa Kimironko mu kagari ka Kibagabaga mu mudugudu wa Buranga ubwo umunyamakuru wa BTN TV yajyaga gukora inkuru ku kibazo cy'amakimbirane ari hagati y'abaturanyi bombi maze nyiri uguteza iki kibazo ari nawe warengereye umuturanyi we imbibi witwa Munyambibi Theoneste asagarira itangazamakuru kugeza ubwo yafashe n'abanyamakuru ababwira ko nta wemerewe kurenga irembo rye ngo ko ntihagira usohoka aramutema Bamwe mu baturage bakomeza bagaragaza ko n'ubundi muri aka gace hari ikibazo cy'umutekano muke ndetse bagatangaza ko uyu mugabo asa n'uwigize intakoreka dore ko nabo ubwabo bavuga yuko uyu mugabo asanzwe afite umuhoro mu nzu aho nababwira yuko uzamukinisha cyangwa kumwegera bazagirana ikibazo bagatangaza ko ibi bitari bikwiriye kugeza ubwo asagarira itangazamakuru ibyo baheraho bavuga ko ari ikigaragaza ko n'ubuyobozi butagira icyo bumukora ngo kuko baburegeye kenshi uyu mugabo kakunze kubahohotera kanababuza umutekano ibintu byabaye by'umunyamakuru byabaye mbirebe yaje gufotora nyirinzu umunyambibi araza aramwirika afata kamera ati gese nshaka ko mfotore ufotora hano hantu uhafotora nkande ageze aramubwira ntuva hano ati ntago uhava nuko byagenze amabyo nabonye nibyo ngivyo umunyamakuru yahohotewe nabirebaga gye rwose uyu mugabo akunda abanye n'abaturage akunda gukura amakimbirane n'abaturage n'ubu ngubu ahantu n'uyu ngu yubakiye uno mukecuru arengera uyu ngu bagirana amakimbirane afata akaragenda arisuka kuno mugabo ntahari hirya ahantu yubatse none ateranya n'abandi abaturage bajya mu nkiko aho ashaka kugunganisha abantu iyo uvuze aravuga ngo ngashaka kurwana abantu ko afite abantu mu kike benshi cyane ahora mu manza n'indwanyi inzego z'ubuyobozi zo hasi n'izo hejuru bakurikirana umugabo ko ibinakora n'abanyamakuru mwabyibone nk'ubu yazi ko nk'umutwaje wari uhagaze byari kugenda gute nkanjye ari guhita antema kuko abanyamakuru yamwubahutse yari kunyaga gute nk'umuturage uhatuye udafite akamaro kumare ku gipangu cy'iwanjye arankubita ampindura igisenzegeri murabona ukomeze ampindura igisenzegeri munyambi witoneste sinjya kubise njyenyine hari n'abandi benshi nk'uko impapuro zishobora kuzagenda zibigaragaza aba baturage kandi bababajwe no kuba bamenyesheje iki kibazo ubuyobozi haba ku murongo wa telefone guhera ku rwego rw'umudugudu ndetse no kugera ku rwego rw'akarere ariko ntihagire igikorwa dore ko kugira ngo uyu munyamakuru abashe gusohoka ahangaha byarinze kwitabaza abandi banyamakuru maze ikibazo bakigeza ku zindi nzego uyu muturage abona gucisha make ibyo abaturage bavuga ko akwiriye kugira igikorwa by'umwihariko ku buyobozi bw'inzego zibanze kugira ngo bujye butabarira hafi atese niba ubuyobozi butatabara umunyamakuru mu gihe yaba agize ikibazo nk'iki ngiki umuturage mwibaza uko biba bimeze ngo wanshijije amafaranga ngo wagicucu twari twagambiriye kukwica ntitwanakwica wari kurabeshya Nyirankomeza Merena ni umuturage utuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo aha ni mu mudugudu wa Kigarama uyu muturage atunga agatoki umuyobozi w'uyu mudugudu wa Kigarama ngo kumukubita kugeza ubwo mukuye amenya atatu igika kane naryo rikaza gucikiramo uyu muturage akavuga ko ngo nta rwego na rumwe ataregeye kugeza naho ngo yaje kwitabaza urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo rubashe kuba rwamurenganura ariko uyu muturage ngo ntacyo yigeze afashwa ahubwo yarakomeje araremba kandi uwamukubise akiraho yidegembya we ngakomeza gutegereza ko ngo yazagira icyo afashwa akarenganurwa none yarategereje amaso ahera mu kirere uyu muturage avuga ko ngo atari ubwa mbere ahohoterwa n'uyu muyobozi w'uyu mudugudu nyamara ngo akabigaragariza inzego zitandukanye ntizigire icyo zibikoraho none ngo ikibabaje kugeza ubu ni uko ngo uyu muyobozi akunze kumutega mu masaha nimugoroba maze ngo akamubwira amagambo yitoteza kugeza naho ngo yamubwiye ngo aho yarega hose ntacyo byatanga ngo ashaka yacisha make akarekeraho ikibazo nahuye nacyo ni uko nyine umudugudu yaje akankubita avuga ngo abana batwaye inkoko y'umuntu nkubwira ntibayitwara ntabwo mbizi mumbabarire turebe uko twabigenza bandi inkoko mbe nayira kuko abana ari abanjye arangije nkibivuga afashe akaboko arakuru yazanye hano umuntu kenya nkivuga abankubise ikofe ku munwa iryinyo rimwe rivamo andarajegajega riratakara
ariko naribonye nyine ryavuyemo kuko nageze no kuri libu ryavuyemo bigaragara kuri ryavuyemo ariko nandaregetse nkubwo navuye mu bitaro nyine nje ngeze aha ngasanguruye barukuyeho ndongera subira kuri libu niko mumubwira gusubira mu rugo rugi bararuciyeho ndabahe bahise bahamagara mudugudu batireba ikibazo cyabaye kuri uwo mukecuru naje ngeze aha ngasanga nta wigize hagera twaraye mu nzu n'abana harangaye tumaze kuharara harangaye bwarakenda agenda negera umuntu ndamuhendahenda nti warukanshyirira amatafari ahantu singume kuba ku musozi kureba urugi barukuyeho yaraje urugi arasubiriza ejo bundi ndongera ngiye ahantu kugura umunyu ku gasantere mu rugogwe duhurira mu nzira arambwira ngo wa gicucu wancishije amafaranga kwa waramarishijemo amafaranga nyatanga ubu sinakwica nahise nkuramo ndiruka nkahari ahantu mu gikombe mu ishyamba wenda mwamuhanyuze nta kunyu karamenetse ndiruka nka ndahunga nzwa niruka nyine ngo wancishije amafaranga ngo wa gicucu twari twagambiriye kukwica ntitwanakwica wari kurabeshya. Uyu mukecuru atunga agatoki urwego rw'ubugenzacyaha ribu ngo kuba yararuregeye aruregereye umuyobozi w'uyu mudugudu ngo amukubise kugeza ubwo amukuramo amenyo atatu none ngo uru rwego rwanze gufata uyu muyobozi w'uyu mudugudu wa Kigarama ngo ahubwo akomeje kugenda yidegembye. Ngeze kuri ribu ribu yarambwiye ngo ningende ngo izaza gukemura ikibazo cyanjye ndaza ndategereza ndaheba ariko umuntu umwe muri abo bafatanyije kunkubita ufatanyije na mudugudu twarahuye arambwira ngo ariko ubundi ngurirwa wiruka ngo uzaburana n'amafaranga wowe uraburana n'amafaranga urabona uzayatsinda nuko ndangije ndamubwira nti nta muntu waburana n'amafaranga kuko ntimumugire uko mushaka nyine ntabwo ushobora kurenganirwa nabuze uwo wandenganura ubwo nicara ahangaha ndatuza nyine ndekera aho ngaho. Ngo nubwo urwego rw'ubugenzacyaha ribu rwahaye konfukasiyo zigera kuri enye kuri uyu muyobozi w'umudugudu uyitabe uyu muyobozi yanze kwitaba nawe uyu mukecuru nawe akibaza impamvu uru rwego rutaje kumufata ngo ajye kwisobanura ku by'urugomo yamukoreye ngo kugeza amukubise igipfunsi maze akamukura amenyo agera kuri atatu irya kane naryo rigacikiramo none uyu mukecuru ngo akomeje kugenda yivuza n'imigeri myinshi yagiye amutera mu nda hakibazwa impamvu uru rwego rw'ubugenzacyaha ribu tigeze ruza gufata uyu muturage. Umukecuru asaba inzego zitandukanye ngo kuba zamutabara mu maguru mashya akabasha kuba yarenganurwa bitewe n'uko ngo uyu muyobozi w'uyu mudugudu akunze no kumutega mu masaha nimugoroba ngo ibituma uyu mukecuru ntahakibasha kujya kataza guhura n'uyu muyobozi kuko ngo bahura akagera n'ahamutoteza amubwira amagambo yisesereza ndetse ngo anamutera ubwoba ahasaba umuyobozi w'akarere ka Nyanza ngo kuba yamutabara hakiri kare. Umurongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukingo ngo tumubaze byinshi ku by'iki kibazo tumubaze impamvu uyu muyobozi atigeze akurikiranwa nawe dusubiza agira ati yego ndakizi yanangezeho ariko mubasha bwacu twebwe no gukora raporo y'ibanze inzego z'ibanze kubera rero ko yambwiraga ko yayangeze ambwira ko iyo raporo atayibonye ko kuba afite ikibazo ariwe wagombye kuyikora nsaba umuyobozi w'akagari kuyikora hanyuma imufasha kugera muri ribu dosiye rero iri muri ribu ubwo ibirenze kuri dosiye ibyo ntabwo nabimenya kuko ubwo ushobora kubibaza ribu ibyo ntabwo narimbizi ko abimubwira ariko nuko yamubwira ko ntawe yarebye kandi beza ari gukurikiranwa n'inzego z'ubugenzacyaha urumva ko aba ari ukwikina n'ubwo ibyo yavuga atari ukuri ahubwo bibaye byiza wabaza ubuvugizi bwa ribu hanyuma bakaguha amakuru arenze kuri ntavuga ko njyewe mubwije ukuri nta makuru ahagije mbifite amakuru ahagije amakuru mbifiteho ni uko ikibazo cyabaye. Ibi si ibintu bisanzwe kumva umuyobozi ushinzwe kureberera abaturage agera aho abakubita kugeza abakuye amenyo ndetse n'akazu gato uyu mukecuru abamo uyu muyobozi ngo yagakuye urugi none uyu muturage akavuga ko ngo ntakatagize agaragariza ikibazo cy'inzego zitandukanye none kugeza aya magingo yarategereje amaso ahera mu kirere. Iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu mudugudu wa Kigarama ni mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo.